Hari abo byagiye byataka. Urasabwa kujya ujya gukora check up umunsi ku munsi, ukamenya uko umubiri wawe uhagaze. Stay in touch, Boss Kabutula, stay in touch. Yes, ikintu cya munani rero nakubwira ni uko utagomba kwirara. Ibyo ngibyo byose nakubwiye ngo urabyubahiriza umunsi ku munsi, ngo ugende utengamare, wumve ko ngo kanseri y'urwagashya itazakwataka. Ntawe umenya uko biba bimeze nyine mu mubiri. Indwara ziza zibishatse, ntawe umenya aho indwara yaturutse. Uragomba kujya mu by'ukuri ufata mesures z'umubiri wawe. Ibyo ngibyo ni bimwe twe tuvuze haruguru. Ugomba kujya ujya kwisuzumisha. Abazungu bo buriya, abazungu bajya muri check up kenshi gashoboka kugira ngo umubiri wabo bajye bamenya uko uhagaze, cyangwa se nimba hari ibyonnyi bishyashya byawugezemo bakabimenya, bakabasha kuba bahangana nabyo. Ahangaha rero urasabwa kujya nawe unyuzamo, nyamuneka ukanyaruka ukajya kureba nimba nta.